urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwateye muri yombi myugariro wa Gasogi. Ko ubona ko umusore afite ihungabana mu mutwe. Ariko kurigira ntabwo tutongera gukundana ndashyira hanze. Kurigira ariko ntabwo biguha uburenganzira bwo gufata ibintu mwakoze mu ibanga ngo ujye kubyasasa. Rusizi imiryango isaga 800 banye mu makimbirane. Ati ibihano bikarishye si byo bigira abana bagabo. Ariko ndi kubona umwana bigaragara ko mu mugongo yakubiswe inkoni. Ariko ibihano bigira abantu abagabo. Akarere bakwiye kukabaza impamvu abarimu badashyitse. Ariko usanga gitifume n'abandi bayobozi nibo babazwa impamvu abana bari mu gishanga barimo kurinda inyoni umuceri. Kugeza nubwo gitifu atangira kujya abeshya imibare y'abarwayi bwaki, niwe utangira kugira ibibazo kuruta uwabyaye adashoboye kurera. Nanjye ndaba abaturage najya mbabyara ubundi bukirwariza. Kuki si kovi umwana wanjye arwara bwaki mukabibaza abayobozi? Naca muri jaride nayikandagira panda gari gatwarage. Ntimuze kubibaza meya w'umujyi muti kuki sikovi yarinjije agaca muri jaride. Turaje harimo abasa naho ubukene bafite cyangwa imibereho bafite biri mu ngaruka z'umuyobozi cyangwa z'abayobozi. Hari ibyemezo byafashe bizanira abaturage kubinjije no gukena. N'ubu ndacyabaza umwana wa sikovi yagiwa wa leta ikamugaburira ikamugurira imiti nkorera amafaranga kubera iki? Uwo mwana ni igishoro cy'igihugu, none igitererane nk'uko wamutereranye. Ababyeyi babaye bishyura leta yakubaka byinshi mu kirwa cy'Iburera hajyaho icy'abakobwa. Ngo abantu babiri bavuye mu Rwanda baciye igikuba mu Budage. Muhima Investment Company MIC ngaha mwizingiro ry'ubukungu uti guterero ngwino bakugurisha inyubako z'ubucuruzi ibiro na za appartement ubundi faranga ritangire kwisukira nyiwawe. Ukimara kugura inzu yawe uhita uhabwa icyangombwa cy'uwo mutungo uhereye ku mafaranga miliyoni 20 uraza ugahitamo umuryango ushaka ubundi ukishyura cash bitihise bakaguhuza na banki ikaguha inguzanyo mu buryo bwihuse. Ku yandi makuru mwagana sosiyete ishinzwe kugurisha Leo Limited cyangwa se mugahamagara kuri 0794 81645 no kuri 0794 81391. Ese Shoda Karim muri football wabibonye? Habaye iki Isogi Gasogi nako urumva buriya biriya bintu hari ikintu biba bigiye guhita byangiza kuri iriya kipe. Ku rwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwateye muri yombi myugariro wa Gasogi. Akazi ke yagize ate yakwirakwije amashusho y'ubwambure bwo bahoze bakundana. Uyu ni wa RIB ibonye mu gihugu niwe batangiye ikirego somo mu murega birimo ako kantu ushyizemo ahubwo niko keza. Uru rw'igihugu rw'ubugenzacyaha rwafunze umugari wa Gasogi yitwa Nshimiyimana Marc Gauvin. Kaba kanavuye hano hafi se. Somora byumva. Akurikiranyeho ibyaha bitatu birimo icyo gukwirakwiza amafoto n'amashusho y'ubwambure bw'uwahoze ari umukunzi we. Ayaya. Ibi babyita ubwa ryatungo rindiruko. Marc Gauvin yasabwe kwitaba RIB tariki 20 nzeri kugira ngo abazwe ibyaha bitatu akurikiranyeho birimo gukangisha, gusebanya, kubuza amahwemo hakoreshejwe mudasobwa cyangwa urusobe rwa mudasobwa, gushyira ahagaragara amashusho yerekana yerekeranye n'imikoreshereze y'ibitsina video. Hey. Za video za cyane rwose. Kubeza birimo nibindi. Hakoresheje mudasobwa cyangwa urusobe rwa mudasobwa aricyo gihe, ariko icyo gihe ntiyitaba. Yarazi ko ari imikino. Igihe habaga match. Bakavuga bahendaga kuba match nako. Bakavuga bati hari umuntu bahamagaje gutya na gutya. Abantu bagatangira kubivanga bati ikipe yatangiye gutegura indi. Ahangaha n'igihe bavuga bati. Bati yateguye. Kumugira inama bakamubwira bati convocation wana kushura gatatu ushobora kuba ariho wajyayo. Ya mbere ntibahita baza kugutwara, ya kabiri ntibahita baza kugutwara, keretse yari bo baje kukwitwarira, ya gatatu wene nibo bahita bohereza imbaraga zo kuza kugufata. Aha, ubwo rero ubwo bavuze ati wenda ashobora no kuba, reka tuvuge ko yari ari no kwitegura no gutera iyo match yari ikomeye yari yakabirijwe. Uyu mukinnyi ukekwaho kuba yarakoreye ibi byaha mu karere ka Kicukiro, umurenge wa Kanombe, akagari ka Rubirizi ndagirane, umudugudu w'umunara. Hara ku munara ubiye bitandukanye ubwo yaramaze gutandukana n'uwo bakundanaga. Mwibazwa rye Nshimiyimana yavuze ko mu gihe yawe bakundanaga hari amafoto y'umukunzi we yafashe agaragaza ubwambure bwe bamaze gutandukana ntiyabyihanganira.
abigenza ate nta shuti tugifite icyo gihe yamukangishaga kuyashyira hanze ngo cyangwa se bagumane ariko umukunzi we arabyanga nuko Marc Gauvin birangira ayo mafoto yakwirakwije mu rwego rwo kwihimura warayabonye ntaye nabonye Ribu yihana n'umuntu utabyumvise Ribu yihanangiriza ese ni izina rwo bwa mbere nari mbonye isura ye kuri aho ngaho Ribu yihanangiriza abashyira cyangwa bakwirakwiza amafoto n'amajwi y'urukoza Sony ko ari cyaha niyo yaba atari we uyarimo igakomeza yihanangiriza abemera gufatwa cyangwa bifata amashusho y'urukoza Sony barangiza bakashyira hanze cyangwa ko ari bo bayi hari abantu bakina banyira bayaza hari abantu bakina za filime z'urukoza Sony ariko mu Kinyarwanda ubundi filime zigaragaza imibonano mpuzabitsina bivuge gutyo hari n'abanyarwanda babikora barahari sibyo ariko nta muntu ntago babigusharinga gutyo uje kubona ubone yabyasashije kuko wabari mu kazi abari muri business ze nubwo zitemewe na ariko abantu nyine bakundana urarebana no muri kakabari haberagamo kubyina bambaye busa abaga hari code zabo z'uko nta ushobora gusohora nta ushobora gukuramo telefone ngari coding uretse umuntu wose n'ishinzwe akajya akajya gufotora ya matungo yo mu gisenge nakajya burano urumva yako ngajya ahantu hari ibiryo yajyana hari ibiryo nyine ntambe wayafatirwa mu nzira zayo wo nk'uyu musore numwe mu bintu umwe muri bake umwe muri benshi bakoze ibyo bikorwa sureba hari n'umuntu uri kuyisoma ku kinyamakuru ndi kuyisoma ku kinyamakuru cyitwa musare.news musare.news ndasoma kuri cyakindi cyamu gitondo umuseke utambitse batingwiki bafite ukundi bagize kandi barenzaho ndaje mwita nguha nyina n'andi makuru agendanye no muri covid birahura boetse gato kwejya hujyaho ariho ariho hasi gatoya hasi gato usigo ntumurenze Amerika UEFA volleyball kamonyi oya ntabwo ndamurenga yavuye mu rutsiro bariyo nyine we ntuze gusoma ikintu ngo usabye ntuze gusoma ariko reka nze nkubwire gato ibirage ntago ndi kubibona kuko nafotoye nabo nta foto ye ndi kuhabona ni yanditswe ku isaha y'isa yine ni minota 20 wari wayanditse ntago biri kurerega hariho ifoto y'umuntu uhagaze gutya weza ukomeza usubiza hasi gutya kujya gutyo gutya hejuru ujya hejuru ngo ntiri kuri ko volleyball oya watandukanye n'ikipe ya Senegal umutoza oya naye mbona ubwo yamva hejuru hari nyifite singeye aho nari ntarahagera batinyuye uya ntago nshaka gusoma ko kuko n'ubundi bivugwa mu bibiri ariko mbihuje na covid nyiri gukora ibi ngibi nyiri gukora gutya nawe hari ibyo yari yageze kuri ya kuri urwo rwego nawe yari umwe mu baprofita ntago cyo kubyumva rero nutabyumva byihorera ariko gutya uko byagenze habayeho ingira mugira gutya avuga ati uranyanze nanjye ngaho ubwo sibyo biba ari ibiki gusa ibikorwa bitari byiza mu bantu bakiri bato b'urubyiruko cyangwa niyo baba barenzeho gato b'urubyiruko umuntu mwambaranye ubusa kujya gushyirana hanze hari abantu bigeze gushwana bigeze gushwana nyine gutya gutya baba hanzi n'abamisi aravuga ati nta wita umwana ho yambara ukuri tukoze mu minsi yashize da hanga rero yego bigize icyaha hari ibikorwa bigize icyaha hari umuntu hamwe n'ibintu by'ubusuru bw'umugano wa mu hari ibintu by'ubuswa hari ibintu by'ubuswa n'utagira utya uri tudakomeza gukundana ndashyira hanze amashusho ariko nanone nyine hanareba uvuga ati se hanze hari ibishuko bitewe niba ari ibishuko niba ari uyirari rigize riti umuntu agufasha amashusho hari n'igihe ashobora no kuyagufata utabizi ibyo byo ni birasanzwe wenda utabizi
ari kure yamuhaye inama foto ubundi wahoze ari ministri w'ubutabera nigeze kuvuga ati affaire z'ibitsina kugira ngo leta ibizemo nuko rwose hajemo n'ibikangisho nta kintu kiba kirimo affaire z'ibitsina zibera mu bwiza ariko habayemo ibikangisho aho urumva ni ibikangisho kangisho ndakugira ntya ariko akora affaire zigendanye n'ibitsina zose zibera hanti inyuma inyuma y'amarido ahantu abantu bose batareba niyo mpamvu ujya kubona ukabona abantu bagiye mu myumba ati ntibaye ukabikorera ku muhanda se aka abantu bajya mu myumba ati inyuma abadafite ayarogi ababaje ntabwo ari ibintu byiza niba hari n'igihano kizaba kiri seriye ntabwo uwo muntu yaba yuzuye mu mutwe ntabwo umuntu ukora ibintu nk'ibyo aba yuzuye mu mutwe burya haba harimo ikibazo harimo depresite hashobora no kubamo bagenengerega none se ibintu byose turajyana ahantu muri gereza kandi nizo dufite zuzuye simvuze ngo nyine bajyane muri gereza umugani ntabwo cyari n'icyaha wajyana umuntu muri gereza aho kuvuga uti iminsi yamaramo ubundi niki yaba ari bubangamire muri sosiyete nta kintu yaba ari bubangamire tujye dufunga umuntu tubona ko yugarije sosiyete turanga bivuga ko ari abantu bakundanye bushobora gusanga inyuma hari abantu b'abakomisiyoneri ari bati wamusaba imbabazi bagiye kuri ribu gakuzaza y'ikirego baba gutyo gutyo ariko ubona ko umusore yari afite ihungabana mu mutwe nitutongera gukundana ndashyira hanze kurigira ariko ntabwo biguha uburenganzira bwo gufata ibintu mwakoze mu ibanga ngo ujye kubyasasa ubu ntureba ntura nk'uyu mukinnyi wenda ashobora gusanga umuyobora adashobora kubivuga ariko mu by'ukuri uramutse ugiye mu myitwarire yo muri vestiaire cyangwa se yo hanze ya vestiaire ushobora kumusangamo imyitwarire imeze ukuntu iteye inkeke irimo ukavuga utari ku muntu umeze nka nyine bibaho ntabwo umuntu ashobora gukora icyaha kimeze gutyo cyangwa kimeze ukundi adafite ibimenyetso agaragaza muri sosiyete urumva nk'umuntu utaragongana n'amategeko hari igihe aba yumva ko ibintu biri sembure nyine niba yanabifashe ari sembure no mu buzima busanzwe uba usanga ari wa muntu ugukora akadega akagira ngo ni sembure nuko biba bimeze katwigira mu zindi kuri izo nkuru burera haravuga urupfu bashyiranye hanze ku wa gatanu rwose shwe burera naho barapfa nk'andi mu gihugu ariko ngo haravuga urupfu rw'umugabo rwateje urujijo biteye bitese mu kagari ka mucaca mu murenge wa Rugengabari mu karere ka Burera haravugwa amakuru y'urupfu rw'umugabo witwa Tuyizere Jean Paul tutaramenywaho na benshi mu batuye ako gatanu rutemeranywaho na benshi mu batuye ku gace biravugwa ko yazize iki se mu makuru Kigali Today ikesha umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Mucaca witwa Ashimwe Iteka Josiane avuga ko uwo mugabo yaguye mu bitaro bya Butaro kuri uyu wa gatatu ku itariki ebyiri Ukwakira nyuma yo kumusanga yikingiranye mu nzu asanzwe acururizamo agaragara nk'urembye hamonye ameze nk'urembye jugujugu bamwirukankana mu bitaro yagize ati mu karere mu rukiko rwo kuwa mbere umugore niwe washatse abayobozi b'umudugudu ababwira ko umugabo we atatashye ahubwo yifungiranye aho yacururizaga kubera ko ngo ari ibintu akunze gukora buri gihe bakomanza urugi adafunguye basambura amabati bamusanga mu nzu yego arongera ati gitifu bakimukura mu nzu bamugejeje ku kigo nderabuzima cya Mucaca abaganga bamwiruka baramwakira mu bushobozi bwabo basanga agomba kuvurirwa ku bitaro bya Butaro hariho yaguye kandi n'ibizima byumvikana iyo udashoboye umuntu umwohereza ahandi hantu byihuse utagiye kujya mu byo gushaka kureba umuryango we urashinjwa kugira urupfu kugira uruhare mu rupfu rwo gute umwe mu bagize umuryango wa nyakwigendera utashatse gutangaza amazina ye yavuze ko urupfu rw'uwo mugabo rwaba rufitanye isano n'urugomo yakorewe n'abavandimwe urugomo umubyeyi wabo akaba ashaka ko kubihisha mu rwego rwo kwirinda ko abana be bafungwa urugomo yakorewe n'abavandimwe be ise cyangwa se niba ari nyina akaba ashaka kubihisha kugira ngo abana be badafungwa bitewe n'ibyo bakoreye mukuru wabo cyangwa umuvandimwe wabo ahitangiramo ikibazo byakorewe hehe ryari yagize ati ku mugoro wo kuwa mbere Tuyizere yagiranye amakimbirane n'abavandimwe be babiri barimo murumuna we na mukuru we urumva warimo hagati bararwana aho mukuru we yamufashe akamukubita ku gikuta cy'inzu akomereka umutwe igikomere cyose cyo mu mutwe icyo ari cyo cyose kidatabaye ahariho hose havamo kuvira mu bwonko hari igishobora gutuma umuntu apfa
bati barebe no murambo barasanga afite igipfuko ku mutwe arongera ati uno muntu utashatse kwivuga amazina bikimara kuba irondo ry'umwuga ryarahageze ribaza ibyabaye ise wabo cyangwa se wabo wabo bahungu arabeshya ngo nabana be bari gukina kubera burakari Twizeye yaragiye yikingirana mu nzu ucururizamo ntiyataha mu rugo ukiye mu gitondo bamujyana kwa muganga urumva yaraye ari muri iyo dayirema noneho n'abandi ntibagirana rukurikirana bakora akomeza agira ati impamvu umubyeyi wadashaka gutanga amakuru y'ukuri ni ukugira ngo abana be babiri badafungwa niyo mpamvu bahimbye ikinyoma cy'uko yishwe n'inzoga bite byuma Gitifu ashimwe iteka arahakana ayo makuru wumve kuyahakana Gitifu ndamwumva aha arahakana ayo makuru ahavuga ko bakeka ko yaba yiyahuje inzoga kuko ngo bakimusanga mu nzu aho yari yikingiranye basanze hafi y'amacupa y'inzoga bita ibyuma bakeka ko yari yayanyweye avuga ko bitari inshuro ya mbere basanga yakwigendera yiyahuje izo nzoga ashobora kuba ikintu cyo mbona muhano yaragize ihungabana se yego yaramaze gukubitwa gutya kumva ntameze neza ega nuko gukubitwa nako ngewe ntabwo ndi buze kuguhamya naye makimbirane yabo niba kwarabayeho gushuka kuko kwabaye ntago abantu barwana ngo bipfe kuyobeka gitifasha kutabimenya ariko abaturanye bashobora kubimenya cyangwa abandi bafite uko babimenya akava mu rugo nicyo bamukubitiye nibyo bagize gute abiziwe abifite mu mutwe bitewe nuko abanye nabo yego akajya mu iduka kwikingiranamo akavuga ati reka niyahuza inzoga nta kundi n'ubundi bavandimwe barananiye ni inzoga bagize n'igikomere mu mutwe ya hari n'ikindi kintu umutima uratera cyane presiki ihuta kubona none wagize igikomere mu bwonko mutwe ku mutwe ho ni ikibazo rwose abantu bagasanga ikimenyetso kigaragara inyuma ni inzoga ariko ikiri kumwica nicyo gikomere yagize nicyo gikomere yagize ariko ni inzoga ikaza kubigiramo uruhare ikaza kuba katalizeri ya haze kwitabaza ndabona barimo bavuga ko murambo wajyanwe hehe Gitifu yavuze ati yigeze kwivuriza se hashika ubwo yari yanywereye inzoga nyabugogo aho byari bigiye kumwica baramuvura arakira yabikoze n'indi nshuro ya kabiri baramutesha iyi nshuro ya gatatu yiyahuza ibyo byuma bigaragaye ko uno mugabo yarafite ikibazo mu mutwe nibi byo Gitifu avuga hari uburyo agahinda ke yarananiye kugasobanura cyangwa yaravuze mu wakabwira ariko ushobora no gusanga Gitifu ari rwa rurwitwazo nyine ari kugira ngo hataza kubazwa byinshi ibyo nabyo ni ibintu bibaho nisusina kubwiye ukuntu iyo nk'ikirombe kigwira uyu muntu rimwe na rimwe abayobozi bato bavuga bati binjemo uburyo budakurikije amategeko umukuru w'umudugudu nawe aremeza ko yaba yishwe n'inzoga yaba yanywa ati ni inshuro ya gatatu yiyahuza inzoga zitwa ibyuma yagiye muri butike yacururizagamo abazindutse baza kugura ibintu basanga yikingiranye nibwo bakomanze adakinguye bagira impungenge bazana urwego n'inyundo bakuraho ibati basanga yaje inzoga z'ibyuma n'izindi zikaze zimuri ruhande se yego n'izindi zikaze cyane arongera ati twamwohereje ku kigo nderabuzima cya Mucaca biranga umujyana ibutaro naho yaguye kuri wa gatatu yakundaga kugira umujinya akiyahuza inzoga subwa mbere bibaye abikoze inshuro eshatu ahubwo subwa yageze ku nshuro kabiri batara uyo nyine hari igihe umuntu akunanira cy'abanyarwanda batangiye bagaragaza ikimenyetso cy'impuruza tukabifata nk'ibisanzwe samwe cyankubwire wese bari kumbyara mu kigo cy'inzererezi ikigo cy'inzererezi kivura mu mutwe cyangwa kivura ihungabana bari none se ibyo bigo turabifite twajyana abantu muri ubwo buryo kugira ngo tubaye cyanumva ngo kuri centre de santé ngo haba services zivura ubuzima abahari se turamufite reka kuba uri umuganga bisanzwe utera urushinge unagira ntago biguha ubushobozi bwo kuba waganiriza umuntu ufite ikibazo cyo mu mutwe niba ari abaganga hari umwe wambwiye kandi nta muntu uzi mukuru se mukuru wanani iwabo uyu umwe se ntibeshi unazwi wirirwa cyane afite kino kintu cyane wanani iwabo n'umugore agira avuga ati reka ibyo se ntabivamo sinabyo sinari arigendera kigendera urumva ibyo cyase ikimenyetso aberetse sosiyete gikomeye ariko tuba tubifata nko bizimenti we none se ureka turifata nko kwishimisha turifata nk'uburenganzira mu kinyarwanda ariho baca umugani ubuna kombe yaturusha umwana urushe nyina w'umwana imbabazi washaka umurya niba ababyeyi bamuteranye natwe tumuterera neza none se niba umuntu atabashije kumva nyina na se igiye mfite ndaza kwimagina gute kari bunyumve turacyabura iki se buriye kugira ngo twumve abantu fata umwana wese nk'uwawe yari porogaramu nziza
ari ku mwana uramunyuza akanya nakugiye kunejo nabonye abana banze kujya ku ishuri yababyeyi bakubona wari kuri bare kubwira ngo ni wowe ubigira cyangwa ni wowe bishyurira Rusizi umve nanone batiki imiryango isaga 180 banye mu makimbirane barayibaruye abana afite n'akazi kuye amudugu uri imibare mu gihugu babishatse yabonekera umunsi umwe kubwira mudugudu umunsi umwe yakora akazi k'umudugudu wena nuwakazi mudugudu munini tugira mu Rwanda w'abaturage benshi nuwabirembo urumva bangahe n'ibihumbi byinshi ngo n'undi wa Nyagatare ukurikira ariko birembiza imbere mu midugudu ituwe mu gihugu wena niho wasaba iminsi ibiri kubarura ako mudugudu yabishatse yararamenya amakuru y'ibyaraye mu mudugudu wose tumenye amakimbirane yahitabwira abamutwara si bati mu mpimi bare ya imiryango nyine ifite ibanye mu buryo bwa imiryango 180 bose ariko irarenga mu kare ka Rusizi ire imiryango irenga 180 irarenga ifitanye amakimbirane harimo aho harimo ikibazo kimwe abantu bari baziko ngo gusezerana imbere byemewe n'amategeko ngaruru kingo rw'amakimbirane ahubwo ni ishimangiro amakimbirane arambye n'ukuri kwibaza muri iyo nkuru pe sindayisoma ariko uraza gusangamo ngo harimo abantu babana mu buryo butemewe n'amategeko ubu nibo bagiye gushyirwa mu majwi cyane gutya yego pe ushobora gusanga preference imibare myinshi ari yabo none se abantu babana batarasezeranye nibo benshi bagirana amakimbirane ahubwo buri kintu nabonye ko ahubwo ari byo bintu binoroshye ko nta ubu boshye undi nyine nibyo nanjye ngo ikintu nabonye nuko simbishishikarije abantu ariko uzarebe imiryango itarasezeranye ikimbanye kabiri gatatu umwacaho umwe arigendera kuko nta kintu nabari bubazuye amaze nkaho ntacyo nambiraho nta imiryango yasezeranye iyo umwe muri bo ashaka guhohotera undi aziko baho basezeranye yego we aricara agatera gatebe akamugaraguza gati akamugaraguza gati bikarangira hari n'umwishi undi nawe arimo anambira urugo arambira imitungo iraho bamaze kugira mbese tekereza gusenya mu muco nyarwanda gusenya ni ikibazo aratekereza gusenya gatari mvise irarangiye ugasanga abantu bumvise nari ikintu haracyarimo bakifashe nk'intwaro haracyarimo nakakantu kandi ko zubakwa niko zuba ako kantu turacyagafite mu banyarwanda kandi niba ariko zubakwa biragoye ko inzu ngo zakubakirwa mu makimbirane ngo uvuge ngo niko zubaka mu byaganirweho muri iyo nama rero harimo no gufata ingamba ku kibazo binyuranye byagaragariye mu bibangamiye umuryango umuyobozi w'akarere ka Rusizi rero ubuyobozi bwabo bwatangaje ko ikiza ku isonga ari amakimbirane yo mu rugo mu bibangamiye iterambere n'imibereho myiza y'umuryango umuyobozi wako ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Dukuzumuremyi Anne-Marie yego bigize ati bibangamiye imiryango ni byinshi ariko ibiza na umugoroba w'umuryango duhugura imiryango ibana mu makimbirane n'abangavu babyeyi bakiri bato bagahabwa serivisi zikomatanyije bakanakangurirwa kwirinda gusubira mu byabateje ibyo bibazo abo bangavu nyine cyangwa se nabo babyeyi abazo bakarere bavuga ko nubwo ibarura rikomeje imibare igaragaza ko imiryango ibanye nabi gutyo mu makimbirane isaga 180 n'abangavu babyaye bakiri bato barenga 50 mu karere kose baba ari bake bake guteza 50 mu karere kose mu gihugu hose ari bangahe akabangavu nanone nari ngize ngo n'abakobwa muri rusange babyariye mu rugo abundi se kubyarira mu rugo hari umuntu utabyarira mu rugo oya ariko nyine wa kubyara warashatse yego kuba umukobwa umufite mu rugo akabyara akahabyarira atarashaka bibaho izanakomeza no kubaho igihe cyose abana tukigira ubwoba bwo kubabwiza ukuri bw'imihindagurikire y'imibiri yabo kandi ibintu byinshi noneho wowe wanga kubwira umuntu ikintu noneho umukujya kukimenya bana bikigiye se kwari nigiye n'undi nabwo urayabetera n'ubundi bikanga bikaba yayandika bikaba mbuze cyo ndende umwana wawe wakaba ntacyabuze ntacyabuze ariko akicwa mu mutwe n'akantu kamwe kuko ngo iwabo bafite igipangu ngo yirirwaho amasaha menshi ntacyabuze nyine umva kakabirangize ntacyabuze mu bigendanye na basic needs
ariko aracyakibura mentali. Mentali. Kandi none nicyo kibazo ababyeyi bagira. Ntabwo umujya ashobora kumenya ijana ku ijana ibyo umwana akenera. Unorise ibyo umwana akenera, nawe ibyo ukeneye ijana ku ijana ntubizi neza. Wajya kumenya ibyo undi muntu. Bijyana n'ikirere cyabyutse. Ariko igihe kirageze ngo ababyeyi b'abanyarwanda, sibyo? Nyamuna abagabo ngo babe bari barabihariye abagore mu myaka yashize. Cyo kubwira abana imihindagurikire y'imibiri yabo. Imibiri yabo. Ngo njye ngaragara. Umukobwa wanjye se ngo bigire ngo namuhera he? Namuhera he? Kandi ubwo ufite imyaka 40. Njye ninde wabimbwiye. Ufite imyaka 40 icyo gihe cyabo. Umwana arivukira. Njye ninde wabimbwiye. Ufite imyaka 40, umwana utinya kubibwira afite 12. Ni ishuri n'ubundi afite ibitabo aho ngaho yirwa bisoma bireba. Ibyo mu ishuri byo birasobanutse hari ukuntu wenda babisobanura. Babicishijemo ubumenyi nyine buyunguruye ariko nyine hari ubumenyi umubyeyi abwira umwana buri pratique buri kuri tere mu kinyarwanda cyanyacyo ukamubwira uti nuko ndimo mibonano mpuzabitsina n'umusore harimo ingaruka ebyiri igihe cyose harimo indwara zandura mibonano mpuzabitsina ushobora no gutwita kuko ubungubu niba waragiye mu mihango uri mu gihe cyo gutwita ukabwira umwana w'umuhungu uti mwana wanjye w'umuhungu niba wariroteyeho igihe cyose uzamenya kuzakora imibonano mpuzabitsina na nyirakanaka wa hehe ushobora kumutera inda noneho ubwo ikintu cyo kijya kigaragara rimwe na rimwe n'icyuko hari ababyeyi batangiza abana mu kintu kimeze nk'akanyoma ko kubavuga ati ngo ntago umwana wamubwira amakuru yose ubitewe n'ikiciro afite akazamuka kiri mu kanyoma ikiciro cy'ikinyoma. Reka nkubwire kangwe nk'urugero, hari umuntu nzi nkunda gutanga urugero rw'abantu tuziranye yigeze kubaza iwabo duhari nyine twese twicaye muri salo ati mama ati umuntu atera ati undi ati umugabo atera inda gute umugore murarebana twese hari udukuru duke icyo gihe nari mfite aya uyu mwana atangiye kubaza ahubwo impamvu atakirarana namwe ubwo uzi ukuntu mama yahise avuga yabaga ati bakubita naho inda gutyo ngendeka bigiyemo ariko uwo mwana yari afite imyaka 4 icyo gihe kandi abana bagira amatsiko bate 4 ubwo ngubwo wavuze ati njye ninjya gutera inda ubwo nzakubita mfata inda nkoze kuyu mukobwa cyangwa umugore n'ibiki byose ubwo ihita ijyamo. Ariko icyiza nyine ni uko imyaka igenda yevuriwa umwana nyine ni kumuzamura muri etape ukamubwira uti niba ugeze muri iyi myaka nk'ubuzarebe nk'umukobwa atangiye gupfundura amabere kugira ngo azogere hanze do niyo yaba arugenda niyo waba ushyizeho inkoni kuko hari icyazi cyahindutse rero watangiye kumubona ko hari ibyo atangiye bidasiba kutwereka ingaruka z'ibyo dukerensa mu buzima bwa buri munsi. Hanyuma ndi kubona u Rwanda rugiye gutangira kugerageza gukingira Marburg. Yego ejo ariko kugira tuvire rimwe mu nkuru z'imiryango reka tubanze tunyure muri iyi ngiyi tubirangirize rimwe hano. Sinzi niba uyu mwana yashyizwe kuri ino foto kubera ibyo yakorewe uyu munsi cyangwa ubwo umunyamakuru yataragiye inkuru, ariko ndi kubona umwana bigaragara ko mu mugongo yakubiswe inkoni harimo ibintu bishushanyije bigaragaza ko ari amaraso yishushanyije ku ruhu yakubiswe. Ati ibihano bikarishye sibyo bigira abana abagabo. Aha bikarishye ariko ibihano bigira abantu abagabo. Ibihano yego wenda aho harimo utuntu tubiri kuko ntabwo umwana azakora ikosa rimwe kabiri gatatu ntumunyuza gaturusuka akanyafuka kandi gatoya simvuze umuhini wa rakirete cyangwa se igikandara cy'abamasaje oya akanyafuka kandi ukubita ku kibuno ko k'umwana akumva ko yakoze amakosa igiture bijyananye abana urakanga umwana rimwe kabiri gatatu ejo ngo ukanga akabwa gatoya uragakanga bwa mbere kakiruka bwa kabiri kakiruka kagafunga amaferi bwa gatatu ntanigenda ariko n'uyikozaho akanyafuka nigaruka. Ibihano bikarishye si byo bigira abana bagabo. Izo ni impanuro z'abakoze ubushakashatsi ku burere ababyeyi batanga mu Rwanda. Njyewe ibikarishye simbishyigikiye ariko uduhano hatundi twapfukama mari minota 20 upfukamye utwo ni uduhano twigisha umwana dukebura tukamwereka ngo abanze yumve uburemere bw'ikosa akamenya ko niba abonye amafaranga atari ayo hariya
atagomba guhirahira nashaka no gukoraho no kujya kubaza ngo bonde amafaranga naya yihurire urashaka iki kugashyiza ari yawe nyine umwana wanze kwiga kwanze kujya kwiga we akanyafu kihuse impuguke mu bijyanye n'imitekerereze n'imyitwarire ya muntu zigaragaza ko mu bushakashatsi zakoze zakoreye mu miryango itandukanye zasanze hari imbogamizi z'uko hari ababyeyi bataramenya uburyo bwiza bwo kurera abana babo habungwabungwa ubuzima bwabo bwo mu mutwe ubuzima bwabo bwo mu mutwe ababyeyi benshi ngo bica ubuzima bwo mu mutwe bw'abana ubwo bushakashatsi bugaragaza ko hari ibikorwa ababyeyi bagirira abana babo bazi ko babafasha kuba abagabo kandi nyamara bibagiraho ingaruka ku buzima bwabo bwo mu mutwe yego impuguke mu bijyanye n'imitekerereze n'imyitwarire ya muntu akaba n'umwarimu muri kaminuza y'u Rwanda mu ishami ry'ubuvuzi bw'ubuzima bwo mu mutwe Professeur Sezibera Vincent avuga ko ubushakashatsi bwerekanye ko hakiri imbogamizi z'ababyeyi bataramenya uburyo bwiza bwo kurera abana babo habungwabunga ubuzima bwo mu mutwe ati cyambere n'ubumenyi buke so kuvuga ko ari uko abantu baba batazi ahubwo ari uko baba batazi ingaruka bigira ku mwana si ukuvuga ko ari uko abantu baba batabizi ahubwo nuko baba batazi ingaruka bigira ku mwana hari naho byagaragaye ko ababyeyi bahoze abana ku nkeke n'ibitutsi byinshi azi ku mwana azishakamo akanyabugabo nk'uko bivugwa nyamara ibyo ngibyo ntibihutaza umwana bigatuma ubuzima bwe bwo mu mutwe buhononekara aho usanga umwana akura yaritakarije icyizere ukabona umwana ahorana impungenge n'ubwoba ndetse n'imyitwarire igahora igaragaramo agahinda avuga ko indi mugamizi ari y'ababyeyi b'abagabo batarasobanukirwa neza akamaro ko kuba hafi y'umwana ahubwo bakumva ko yitabwaho na nyina gusa yego mu magambo yagira ati hari ikindi twagaragaje aho abagabo batazi neza ko bafite uruhare mu kwita ku bana uruhare rw'umugabo kukuba bugufi bw'umwana gukina n'umwana byatuma abana bagenda bahinduka ndetse akajya ku ishuri yishimye kuko aryitabira no gutsinda bifite aho bihurira n'umwuka uri mu muryango iki cyo nagihamye yego izindi mpungamizi zikomeye ni amakimbirane y'ababyeyi ari ku gikorwa cya mbere ni ukuganira ku muryango ikigoro gishinzwe imikurire niyo kurengera umwana NCDA kibutsa ko ababyeyi kurera neza guhana abana batabahutaza ngo barenze urugero ubunda ku kantu ko kurenza urugero niko sawa rero umukuru w'igihugu yarabivuze yavuze ati rero akanyafu karaciwe ati atumwana iyo koze ubuntu bw'ubufuti kenshi ati akanyafu hari igihe gakenerwa kabwira umwana rero nubwo ugiye gukina ku mugoroba urabona ko ntahari uze gutaha utahe kare kandi uvuma amazi utashyimwe wataka umugoroba ugasanga aracyari ku gasozi ngarimo aratashyimwe n'amazi ntarayazana uwo mwana umucishije akanyafu wavuze ngo wenda ushobora no gusanga nawe yagize izindi mpamvu rega izihe ko yagiye gukina wamuhaye umwanya kubwira ati as long as wibuka ko hari igihe rega gukina biryoha ariko kuryoha kurenza kwibagirwa inshingano hari igihe gukina biryoha urumva ukarenzaho njyewe ari uko byagenze nawe mubwiye nkasanga nkataha nkasanga aracyari ugasoza ari gutashya ahubwo yaba yanabitekereje uwo mwana bazubwenge ahubwo nagira ikibazo kwibagirwa ko kwibagirwa ni sawa nyine urahari kugira ngo umwibutse rega ntago abana batekereza nk'abantu bakuru ariko umwana wakoze amafuti amwe koko nka ya ruhungu mukiza naraye mwe na cyo mu modoka modoka se kigeye kandi sinzo cyajyaga ariko akanyafu byo rwose kaba gakenewe gusa tujye tunabyemera rimwe na rimwe guhana si ukuvuna igufa sibyo umubyeyi ngo niwe uboze azikigera hanamo umwana we oya ntago ari uko guhana se bigira standard nk'ubu ngiye nk'abana twakuranye iwabo babakubita cyane mwarakatiye undi yari yaragiye iwawa undi yarapfuye undi yarakanika ntibe n'uwo nguwo ariko arakanika se nyine bigenda bite n'ubundi nyuma ya kwakundi nyina igira gutya agira gutya agahita ajya ahantu gutya ugasanga mu gitondo nta ryinyo afite ry'imbere kandi ubwo uzi ko wabahanaga byabapise nta kintu cyo kirimo arababyeyi rero ugasanga aracyavuga ngo umwana arivukira yego nta n'umuntu n'umwe utivukira ariko umwana arivukira kwe ufashe umwana akavuka ukamushyira mu nka zi
zikabimye nyine zikamwonsa nyine bibaye ngombwa byatwara imico yazo nyina akurarinka aba mba akurarinka ariko ntago mvuze inka kwa kundi bajya bavuga abantu yakura mu mico yazo akura mu mico y'inka n'umwana umufashe akivuka akamushyira mu mbata ngo nyine nakura zaba nkazo azagenda kwa kundi kuko nta nesa zigira kuri nde guhaguruka azigira kuri umwana ni umusaruro w'uburyo twamuze umwana rero ni umusaruro wa na environment aho yakuriye kuko nabonye ngo hagira mu ruhare birenze ukwemera umwana avutse asanga mu mudugudu ari amabandi yiberamo ari ahandi birirwa bashikuza batera ibyuma biroroshye ko ashobora kuzahindurwa na rimwe muri ayo mabandi mugiye wibwira ngo yarari mu gipangu cyawe ariko iki agakosa gato kabera mu rugo rw'umuturanyi ubu umuntu ntikazakugera kandi biba byoroshye cyane umuturanyi sha abavandimwe se mbona bateje barabinyiza kuba ngo mu Budage byagenze bati barakoze kubasubizayo ngo abantu babiri bavuye mu Rwanda baciye igikuba mu Budage ubuzima bwahagaze kuri sitasiyo ya gari ya moshi yitwe Hamburg mu majyaruguru y'Ubudage nyuma y'aho abagenzi babiri bari bavuye mu Rwanda binjiraga muri uwo mujyi bigakekwa ko baba baranduye Marburg cya cyorezo ngo cyane ko umwe yakoraga mu bitaro byayivuriweho abarwayi ibitaro byayivuriweho byayivuriweho ubwo ibitaro byayivuriweho biranzwe ngo ni umugabo ariko ngo nibo ngo biyita bivuze baritanga bavuga bati umukunzi we ngo afite ibimenyetso by'inkorora yego ubwo bajyaga bari bageze muri gare ya moshi ibavanye i Frankfurt polisi yaho rero yaho abantu bari bavuye mu polisi yavuze ko abo bantu bari bavuye mu Rwanda aho bagize uruhare mu bikorwa byo gutanga ubuvuzi ku muntu wari waragaragaye icyorezo urumva ikikango cyaba ari cyose barayiziga so yaturutse se sihikomoka ngo nubwo yakorewe muri Afurika nako nk'inkomoko ari mu Rwanda ngo nawe yagaragaye inkomoko ni muri Afurika iyo mu mashyamba yo hirya nibakabeshye ibyoreza ariko ngo nibyo muri Afurika nyine ni uko ari mwebwe mudafite ingufu zo kwivugira none se la virus ko batayise Wuhan 2019 sawa mugana Afrika yaragoye cyangwa Afrika ku Kigali tumeze neza bisanzwe yakayaga karimo girere gikamba kavura kavura karacyagwa kavura karahari ko ntako nkibona oya no kutagenda nabonaga nta wikorera gakote narinzi ku cyuga cyavutse akarekare ari kirere cyiza kitarimo izuba kitarimo ni mvura yose ku nkuru mwavugagaho yabo bana hello turakumva neza cyane ni ku nkuru mwavugagaho yabo bana yego kiriya kigo cy'abana kiyoborwa na Madame Sumuta ni ukuvuga ngo buriya uyu munsi ntushobora guhura n'umuturage wambaye ibirenge cyane niyo mwahure yabavuye mu mirimo dukweta dufite mu ntoki avuga terekane kutwanduza njyanga bikunda niyo azifite ari mu bihuru iyo agiye kugera mu muhanda arimo abandi azishyiramo ukabona ko kugenda n'ibirenge bimuteye kumwara yego uwo muco wahereye mu mujyi rwagati kuri rompuwe ya Samweri uragenda ugera mu nkengero z'ibice byose by'igihugu ariko mbere yo kubwira abantu ko tugomba kwambara inkweto habaye iki mbere yo kubwira abantu ko bagomba kwambara inkweto habaye iki kugeza tuzambaye twese tukumva utayambaye ari ikibazo byagenze bite hari indirimbo kera bajyaga baririmba ngo ibirenge bitambaye inkweto ku murenge barabikubita bagitifu bakoreye akazi na ba local defense abantu bose nuwo batakubise akabazi ko kugenda atambaye inkweto ni icyaha cyane yanakubita amaso abantu inkweto zisize mu rugo agasubirayo yiruka
mugiye kera abantu baraba harabazambaraga bisanzwe nyine ngo nta kibazo, ariko hari imiryango ushobora gusanga mu rugo ruzima nta muntu ugiramo inkweto cyane rwose. Ubu n'udafite ingozi afite bodaboda ariko ikirenge ntigikandagira ku butaka. Muzi indwara yitwaga ubuki, uburima ubuki, ibirenge byimba ukagira ngo ni nk'ibitaka uburima. Ziriya ndwara nyinshi zikomoka ku gukandagiza ibirenge, kimwe n'izi ngizi za z'imidido. Ego noneho virusi yabyo ikajya mu kirenge ugakomeza ugakandagira akaguma hajya mindi. Kandi usanga izo virusi zitibika mu butaka bwo mu mirima, usanga ziri nko ku butaka busanzwe tugendaho hano. Uko abantu bagira iyo ndwara yagiye igabanyuka. Ariko ndongera kubaza ikibazo. Yego. Uyu munsi umuntu ntashobora gutinyuka kugenda yambaye ibirenge, ariko umuntu atinyuka guheka umwana urwaye bwaki? Akamuheka akajya mu bandi cyane bakajya banabaza bati uyu mwana wawe karwaye, yewe aka kana nako sinzi ibyako, cyangwa akajya ku murenge kuburana ati umwana wanjye arwaye bwaki, mushyire ku rutonde muzajya mu igikoma. Ariko ntawujya kuburana ko agenda n'ibirenge ngo bamugurire inkweto, akora ibishoboka akazibonera. Hari ibintu Leta ikwiye kureka kuko ufata mama kubembekereza. Umuryango wabyaye ukwiye kurera ku kabi n'akeza, ku bushake no kutagurira ubushake, kugeza ubwo Leta ivuga ngo sikovia yatanze byose yari afite. Nawe umurebye nta mahitamo yandi asigaranye. Dufite n'ikibazo cyo nugera mu byo kubyara, dufite ababyeyi hano bakoze nk'umushinga wo kubyara nta bagabo babana nabo. Aho harimo abagabo b'intuza, ntabwo nabavuga ubwa wa mukobwa. Abagabo hari ikibazo bafiteho ni intuza pe. Oya, kuri iyo kesi umubyeyi yabisemo ko ashaka umwana. Abo bagabo bagenda basa n'ababiba amasaka cyangwa bajya ngo ni bya bindi bikuruzi na nibyo bitamenye iyo byataye amagi. Ntuza pe. Ariko aba bagore nabo ni icyorezo. Ubundi ninde wabwiye ko gukora imibonano mpuzabitsina bihwanye no kubyara? Kuko umuntu ashobora kuvuga ati ntabwo abantu baba badakora imibonano mpuzabitsina, nababwira iki? Bayikore rwose bise nk'umuganda. Ariko kubyara ariko ikibazo gihari. Gutunga umwana urwaye bwaki ntabwo ari igisebo. Kuba umwana wawe atiga ni ikibazo cya gitifu. Meya najya no kurema inama arataka gitifu. Niba utabana ko asikovuye batiga gitifu, ninde wabwiye ko abyara abana banjye? Ariko ishuri rituyeho niba ryatwawe n'umuyaga. Gitifu baramubaza impamvu atatanze raporo ngo haboneka andi mabati. Akarere bakwiye kukabaza impamvu abarimu badashyitse abana babyigana mu ishuri. Ariko usanga gitifu me n'abandi bayobozi nibo babazwa impamvu abana bari mu gishanga barimo kurinda inyoni umuceri. Ako kantu rero ko kuba Leta yubatse sisitemu ivuga ngo abana, umugore utakara wabyaye abana benshi warwaje bwaki n'umugabo we, Leta niyo ibimenya kugeza nubwo gitifu atangira kujya abeshya imibare y'abarwayi bwaki. Kubera ko nayivuga yose niwe bagira umusazi, niwe utangira kugira ibibazo kuruta uwabyaye adashoboye kurera. Nanjye ndaba abaturage najya mbabyara ubundi bukirwariza. Urumva Leta yiyemeje kujya ibazwa inshingano yakoze ikosa, kandi igituma itazabishobora tuzakomeza kugira ibi bibazo. Ntabwo ishobora kumenya umwana ku wundi.
bamujyanama b'ubuzima bari bahagije muri gahunda yo kurwanya imirire no kuboneza urubyaro kugira ngo bafashe utumva ikintu n'utazi uko yakibaza nawe yagikura babimukorera twari dukwiye koko kubona Nyabihu iza ku mwanya wa mbere mu kugira abana bagwinge n'afite imirire mibi Nyabihu ntago byari bikwiye abo bana ntibazi mu mayaga aribo umucanga uguruka inkware ziraha Nyabihu ku kigega kibirayi ni imbuto imboga imboga wabuzi ko umwana kugira ngo agere aharwara bwaki hariya ahantu nubwo bose badatunze inka ngo babone amata ariko umuntu yaje akagusoromera amashu yagurisha cyangwa nawe ayihingira acuruje amashu umufuka umwe yakuramo 500 akagura inusu y'amata akayaha umwana ariko ayagura urwagwa umwana akarwara bwaki warangiza ukaza uti igitifu ntashoboye abaturage barwaye bwaki ukamwiruka so jazo cyari igitifu mu kagari niwo niwo wabyaye niwo ubarera ariko ikibazo niba ari imyumvire gitifu nyine agomba kuyizamura umva Shadadi na Sam karame ikintu kitwa imyumvire mu gishyira ku butaka mu kihorere ariko byose bitira covid abantu bose ntabwo bageze mu ishuri ntabwo abantu bose ntabwo bigeze bagira amahirwe yo kuganirizwa babaho nyine kwa kundi mwire umudugudu nyirawo 3 niba atari 2 yego ariko ntabwo bicara ntabwo babimenye neza barasuzuma urugo kurundi usibye ibipangu byacu Kigali baza bagasanga twanditseho ngo hari imbwa ziryana nabwo basiga batumye abazamu cyangwa se agasiga agapapuro munsi y'urugo akaza gupima abana iyo amenye ko ufite umwana urengeje imyaka 5 ashobora kuza rimwe mu mwaka ubundi urugo rurimo umugore utwite ntashobora kurenza ukwezi atanu ariko reka nkubwire ikibazo imyumvire abantu bavuga ngo niyo yabaye ikibazo iyi myumvire irabikibazo nkana